ti murira kwino kwa Yesu amakuwa yawe uyamubwire ubuzima duhura na byinshi ibiduca intege n'ibitugerageza mu buzima hari ibyo tugambira kugeraho nk'abantu ariko hari igihe bidakunda ukumva wabivamo ukumva wabireka ariko hari iby'Imana twifuzaho wicike intege wibivamo kuko buri kibazo cyose Imana ikigiriye igisubizo amakuba yawe uyamubwire mubwire buhoro but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount with wings as eagles. They shall run but not get weary. They shall walk but not faint. Isaiah 40. For real, for sure, never give up. No chikineje. Nubivemo. It is our topic this Sunday on the Power of Praise, Kuli Royal TV, from 9 a.m. to 1:30 p.m.